bahaye ikaze mwe mwese mudukurikirana, mwe mudahwema kudutera akamuko mudukunda. Mbahaye ikaze, ndacyari nkwakuzi ikirenga nyamuberwa n'inkindi nizihirwa n'ingamba. Urya ninge nyiri icumu ry'injunga ryacuriye gucungura uryitwaje nk'abarumashanira kunesha, agatsinda ngira ingabe mutamenwa ikagira icondo rikamena izindi. Ndi n'inkataza kurekera rugomba ngogo, ndi ntwari yabyirukiye gutsinda. Singe wabyirukiye uyu munsi, singe waramukanye inganji yo kuza kubataramira. Hari abataramye bagizwe inganzwa n'inganzo yamaze kwinjira mu maraso. Abo ngabo nibo baraza kuza kudutaramira. Ariko mbere ya byose ndagira ngo mbibutse ko abanyarwanda burya ntago tujya dutarama tudafite intango. Twateretse intango kanywa abahizi, ngewe namwe ndetse n'abari budutaramire turaza kuza kuyisomaho. Intango riraza kuza kubivuye muri Afro Beer ni ikinyobwa cyiza cyane kitagira ingaruka ku mubiri, ikinyobwa kitagira isukari habe namba, nta n'intete nimwe. Ku myaka yose rero ushobora kugisoma ukagubwa neza, ukabasha guterama neza. Wanyoye Fro uba ufite fresh air. Reka rero nze mu kanya katarambiranye mbatumirire abatumirwa baraza kudukorera mu muhogo, ya mihogo myiza idahogoza abayumva, ya mihogo myiza itagira amakaraza. Turaza kuza kumva zitangiye gusuka, ndavuga ingoma. Baraza kuza gukoresha inyamirishyo, ariko nanone n'inyamirya naho ntago barajya kure yabo. Reka mbatumirire itsinda ryiza cyane ry'abahanga cyane iganze gakondo.
cyane rero mwe mwese mwabanye natwe, murakoze cyane. Ntimwibagirwe kandi gukora subscribe, share and comment kugira ngo tujye tubana umunsi kundi.